amahoro imana mwese mukurikira gahunda urwa gasabo sport ibagezaho rero ngiye ubasuhuza nitwa Ejidos niyo yita nkuko mimenyereye uyu aba ari umwanya kugira ngo tubagezeho bimwe mu bivugwa mu mikino hano mu Rwanda ndetse no ku isi muri rusange uyu munsi nabwo ndi butinde ntabwo ndi butinde ndababwira ku ngingo izi ebyiri zonyine ndababwira ku ikipe ya APR APR hashobora kuba harimo havugwamo cyangwa se hatutumba gusesa amasezerano cyangwa se gusezererwa kw'abakinnyi benshi cyane umuba wabo cyangwa se byo dukunze kwita umweyo murabizi mu ikipe ya APR umweyo murawuzi ko waherukagamo murabizi niho bamugira neza Jean Baptiste Migi bagendeye abitwaga bayiranze Jean Claude n'abandi benshi cyane bagiye bagenda ariko bakajya mu yandi makipe ukabona ko bagendaga bayikoraho cyangwa se bayigora ku buryo bukomeye cyane mu ikipe ya APR mukunda muri benshi nyuma yuko ejo nabakoreye ikiganiro cyagarukaga kuri ku mutozo wayo Thierry Forge yagendaga avuga ko uribuka interview yatanze nyuma yuko anganyije na Nazi do Kigali umukino wa championat w'ikirarane utari warabereye giye kubera urupfu rwahoza ari umutozo wa APR wongerera imbaraga abakinnyi ukaza kwimurwa rero waraba warashyize uraba ibyavuyemo mwese mwabimenye ni rezita za 2022 ya interview yakurikiye y'umutoza Thierry Forge nayo nayivuze hejo icyo kiganiro mwajyaho mukakira kugwa gasaba sport wowe wakoze subscribe wakibona kandi nawe utarayikora kora subscribe kugira ngo ibintu birusheho kugenda abigenda neza gatanu kuri gatanu nababwiye ko ejo twaganiriye ku kijyanye na Thierry Forge ibintu yagarukagaho muri interview bavuga ko ikipe ya APR idafite abakinnyi bari ku rwego rwiza rwo kuba bakina imikino nyafurika twavuzeho bihagije icyo no cyararangiye ubu amakuru agezweho nkesha igihe nuko muri APR ashobora kuba hagiye kuvuga mu mweyo iyi sezon irangire APR iraza gusezerera bamwe mu bakinnyi bayo kandi benshi ayo makuru rero kanyahereye ku bakinnyi bari ku ruhembe rw'abandi ubwo nabandi nabo tuzagenda tubamenya APR igiye kwirukana yirukana umufungo benshi kuko irashingira ko umusaruro wayo wari nkene muri iyi sezo ya 2023-2024 kandi rwose nta mugayo nta n'uwabigaya nibyo kuko APR yitabiriye competition esheshatu amarushanwa atandatu ayo marushanwa atandatu byibura izatwaramo igikombe iki kimwe cya champion andi yagiye itsindwa isuzuguritse muri Champions League nyafurika CAF Champions League murabizi Pyramids kuno ayikwemo inyagiye nabwiye ngo APR kuri iri round niyo yatsinzwe itego byinshi murabizi muri Mapinduzi CAF kuno byagenze itsinda amakipe akavuga ati itsinze yanga yabakiri batose nakigenda murabyuka ko hari mu mwite iri Mapinduzi CAF yabaye mu kwitegura ubwo ibihugu by'amakipe y'ubwo yararimo yitegura gukina imikino y'igikombe cy'Afrika APR bakaba bavuga ko Mapinduzi yagomba kwitwara bikenanye na n'urwego rw'amakipe yari yaje cyangwa se n'urwego rw'abakinnyi mu makipe yari yazanye APR ntiyayitwara itsindwa niyo n'ikipe bita Mlandigi yo muri Zanzibar APR igikombe cy'intwari yaratsinzwe APR itsindwa na Rayon Sports final ya Super Coupe mbere yuko championat itangira APR mu gikombe cy'amahoro ikurwamo na Gasogi ngayo nguko simbabwiye byose ubisigaje ahantu hamwe none rero amakuru hari nuko ikipe APR ngo ishobora gutandukana n'abakinnyi bayo benshi mu buryo bwo kugira ngo biyubake neza batangire urugendo umwaka utaha sezo ya 2024-2025 bameze neza ubwo rero abo bakinnyi nateye cyumvirizo ndi gushaka hirya no hino ntabwo yabyoroshye muri APR kubona amakuru murabizi ko bitoroshye ariko turi iranje nkatwe nk'abanyamakuru tukareba ukuntu ducengera tukajya kureba hirya no hino muri APR byabigoye tugerageza kureba tukagerageza gushakisha amakuru rero amakuru naguyeho mwo bakinnyi nuko bayobore bagomba gutandukana na APR nuko bayobowe n'umukinnyi waje uturuka mu ikipe ya Rukinzo iwe mpamya ko banamugura bari bamwibeshyeho rede gukina ku giti cyanjye ariko gukina imikino ya Rukinzo ngo ni ikipe y'igipolisi ugahita uvuga ati umukinnyi
aruzuye ahitaza gukina byaranze pe ubwo nta wundi bimamanyita ndi kumana Dani no umukinyi wavuye Burundi bavuga ko ari umunyarwanda w'umurundi cyangwa se umunyarwanda w'umurundi bwo afite ubwenegihugu bubiri ariko we ngo yahitsemo cyangwa se yihitemo kuzajya kinira urwanda nubwo mbona guhamagarwa cyangwa se ko no mwaye mwikipe y'igihugu amavubi na performance yiwe bitandukanye cyangwa se bigoranye uwo rero ni uwa mbere undi n'undi byanze we uyu we ndamuvuga nemye nshizamanga nubwo ni uwa mbere nta kurya iminwa yitwa Apam Asong Abemon uyu mukinnyi kuvaza muri APR yambara nomero 10 nomero 10 zambawe no mukinnyi nka Jimmy Gatete zambara uheruka vuba hanindi Jaber bizima Jaber Manishimwe ni uheruka kwambara nomero 10 mu ikipe ya APR Apam Asong byaranze pe uyu nawe ari ku rutonde rw'abakinnyi bagomba gutandukana n'ikipe ya APR kanawe mu vivure Hanyuma mukinyi wa gatatu amwita Nshimirimana Ismail bakunze kwita Pichu ikipe ya APR amuguzana mu Rwanda imukuye mu ikipe ya Kiyovu Sport ari umukinyi hatari ngenderwaho uyu nguyu rero nawe ngo ashobora kuba azatandukana ni ikipe kuko we ngo hari afite offer yo hanze uyu burumva birango hanze ntago ameze nk'uyu ndi kumana Dani ndetse na Pam we ngo hari ama ikipe yo hanze arimo amwifuza Nshimirimana Ismail Pichu nawe ari mu bagomba gutandukana ni ikipe bitanze cyangwa se ari mu bateganywa gutandukanya ni ikipe Ari ke PR gutandukana n'abakinyi wa mugani ntanuwa bigaya cyangwa se ngo abicira inkeri cyangwa se avuge ko bidakwiye kubera ko agenda guhereza urugero ikipe ya APR mwibuke ko aya marushanwa 5 tumaze kubabarira yitabiriye izatwara muri mwe aricyo gikombe cya champion aya marushanwa rekanyashyire mu bice kwanza harimo ari lokale nanga hari lokale na 3 igikombe cy'amahoro icya championa ikintwari hanyuma impuzamahanga ni CAF Confederation Cup hanyuma irushanwa rya region iringiri ryo muri mapinduzi bwa batanu na super cup batsindiye gatandatu APR impamvu nange nshyigikiye cyangwa se impamvu abafana ba APR n'abakurikirana umupira w'amaguru mu Rwanda bamwe na bamwe bijujutira ikipe yabo bakaba binavugwa ko ariyo ntandiro kutaza ku kibuga kw'abafana ba APR bamaze iminsi rwose bataza ku bibuga batitabira uko bikwiye APR nk'ubu ngubu tubwizanyije ukuri nyuma y'imyaka hafi 10 na irenga bari barafashe systeme yo gukinisha politike yo gukinisha abana b'abanyarwanda bana b'abanyarwanda bagerageje gukora uko bashoboye kose mu mbaraga zabo nkeya bisubiramo nkeya rwose bagerageza gutwara ibikombe mu Rwanda icyo cyo nuruca abana mura nkibabwira sinza nzahura nana gisubiramo apere gutwara igikombe mu Rwanda ni ibintu bisanzwe c'est normal nakubwiye ngo niyo wafata abakinyi ba gasoje ukabambika jezi ya APR batwara igikombe ingero ndaziguhereza nakubwiye ngo Pichu na Ismail na Arnold Okwi bari bakomeye mu ikipe ya Kiyovu Sport baje mu ikipe ya sezo bana niwe gutwara igikombe APR ya Boneri ruboneka na Mugungu utarufite ibitego 7 batwara championa ibyo ni ibintu bisanzwe APR kuyituma igikombe mu Rwanda ni ibintu bisanzwe irakizana imbaraga zivugwa zikoreshwa iki niki ibiriho biravugwa cyangwa se kivugi abanyarwanda turavuga tuti nandi urivugira ubusi musozi APR rero yageje gutwara ibikombe cyo nandi kubabwira n'abakinyi b'abanyarwanda hano mu Rwanda mu mikino mpuzamahanga batikita babakajya kwita bakarame nkuko nkunda kubigarukaho bakagenda bakita babagahita bigarukira bava kuri uwo muco mvuga ko nanjye mvuga ko kunyuza mu mwiyo bikwiye bava kuri uwo muco wo gukinisha abakanyarwanda cyangwa abanyarwanda gusa bajya bafata politiki yo kongera gusubira ku banyamahanga nyuma y'imyaka irenga 11 APR iyo politiki isubiyeho iyi sezo iyi turimo nibwo izanye abanyamahanga ubundi kuva 2012 iyi sezo 2013 APR yakinishaga abanyarwanda abantu bari biteze ati APR giye kuzana abanyamahanga none igikuzana abanyamahanga bakomeye bigendanye n'abanyamakuru babo bo mu iki gihugu nabo bagenzi banjye cyangwa nanjye ndimo dukabya cyane APR izanye abakinnyi beza ariko muri twe ndakeka nta bari babazi uwa Pamu nta wari umuzi uwo Victor Mbaomashwi uwo Benjamin niwe wenda gakeya agaseve kubera gukinira ikipe y'igihugu ya Cameroon muri CHAN abandi Tadeo twamuherukaga muri Simba byaranze ajya gukinira Rita Sora na Yavayo undi bo undi sininkande Pavel inzira nawe yagira aho ngaho
ariko twaragiye twumvisha abafana ba APR barana bagenerwa bikorwa sinyana barenganya kuno babakinyi bakomeye abatoza bakomeye ariko bakinyi ntacyarimo ntacyarimo pe ntacyarimo kuko yo piramide yabatsinze bitandatu APR muri iyo myaka 11 ari imaze kinisha abanyarwanda iyo mikino nyafrika arakinaga ntabwo ari yakari ibitego bitandatu yabanyarwanda izema abanyamahanga bitandatu nabiriye abanyamahanga rero nagusomeye abo ku rutonde bavugwa yuko abazatandukana nayo ariko nabandi byo bitavugwa yuko batatandukana APR abanyamahanga yazanye binjeme yaramugurishije yamubonye amafaranga Victor Mbaoma ni muzima Pavel nzira ni uhari nta wundi bakambeshye Mario ntago kuba ko Pavel nzira bigendanye n'urwego n'amafaranga bamuzanyeho kumwicaza biragwa ariko nta Pavel nta ishimwe nta ishimwe Claude ya yewe niko mbibona cyangwa se nako biri oya niko biri kuko nawe ibitega rya nibyishye ayitsindisha keshi yari umuzamu muhanga yakwiye kuba hamwe ara coveringa cyangwa se akayisavinga ikaba yagira hani igera kuko nyinkunda kubabwira ati hari ubwo bakinyi bananirwa akazi gasigaye kagaharirwa umuzamu njya mbaheruza ugira ku ikipe ya South Africa South Africa mu gikombe cy'Afrika gishize wabonye ko abakinyi imbaraga zagiye gozikananirwa bagasigara ku mapenalty ama penalty muzamu yabaga arahiwe Martinez usanzwe ufata ikipe Argentine mu gikombe cy'isi afitemo uruhare nk'urwa 40% rwo kugira ngo Argentine itware igikombe byakinyi bakoraga barabikoraga hanyuma hagira mu penalty nawe akagira uko yigaragaza ariko Pavel byaranze ku saving ikipe mu mukino hagati gukora za save nyine za ugarura umuntu mu mukino biranga ama penalty turibuka nk'ikipe ku gikombe cy'intwari naye ku gikombe cy'intwari numva kuri penalty nawe atarababaniye nuko rero mu ikipe APR ubwo haravugwamo Umweyo ukomeye cyane araza baraza kureba kuntu babigenza neza bagire amaherema bakuramo binjize mane ntago bazakuramo ntago bazacishamo Umweyo ngo nibarangiza biryamire basinzi hari amakuru yavuzwe yuko APR yipimye ku mukinyi usanzwe kini ikipe Young Africans nibivugwa kandi burya igihuha nicyo kivamo inkuru cyane n'abantu bize ibintu bya abantu babyize ibintu by'inkuru ubundi inkuru kugira ngo ibeho habanze cyo ndumva n'igihuha kiri muri type yo kugira muri type y'inkuru ntaga ari ndumva nibyo inkuru kugira ngo isohoke abanze igihuha igihuha kuba cyaza ntaga ari ikosa nta nubwo ni cyaha iki ni igihuha gisebya kigira gite ariko kuvuga ngo ikipe ni ahubwo ndanabize mu Rwanda kone ikipe umuntu avuze ati runaka ikipe irashaka kuyukabona bene yo baraje bari dekaraye batutse umuntu cyangwa se baravuze bati mwitubeshyera mwitubeshyera za Manchester tuvugamo ibihuha za Chelsea tuvugamo ibihuha bikarangira bitanabaye Kylian Mbappe muzigiye bamuvugiye mu ikipe ya Real Madrid n'ubu turacyamuvuga kandi ntawe bizi neza niba azagenda cyangwa se niba azagenda ntituzi neza niba ari hazajya ariko ni ibivugwa nyine rero ibyavuzwe nuko ikipe ya APR yagejeje kujya muri Young Africans ikabaza ati mwadu umukinyi Young Africans bacanga amafaranga y'umurengera APR umukinyi nta mukinyi ndabona yaguze miliyoni 200 APR rero hari amakuru avugwa yuko ishobora kujya kuri Ani Elijah umwataka mpuzamahanga w'umunya Nigeria usanzwe atakira ikipe ya Bugesera rero kambabwije ibi abafana ba APR mushobora kubyumva nti mubyishimire ngasenge yirukanye abakinyi ngiseza no mu Rwanda mukunda kubivuga ariko aho kugira ngo uzanwe hirya utazi wazana mu Rwanda uzi picu ndabyemera nti byagenze neza ariko reba mugenzi we bakiranaga mu ikipe ya police police iri habi ariko ubona ko bigira imana bed ari umuntu wifasha ikindi APR agiye kugura ba Victor Mbaoma na ba Pam ona nari hano mu Rwanda onana yarahangaho kandi ndahamye nashidikanya ko onana arusha muri championa ariko muri yanga byaranze n'urwego rw'amashampiyona batandukanye abatandukanye muri yanga byaranze ntago biraza neza ariko onana yari mwiza kurenza apam ndetse na Victor Mbaoma APR yaguze kandi yari musizano mu Rwanda di kubita ku Rwanda bituma nawe yigira hanze mu ikipe ya Simba Sport Club ubwo rero ikipe ya APR umwe uravugwamo n'abandi bakinyi muzagenda tuzagenda tubamenya uko bizagenda byavansa gusa nanjye ntashidikanya bafana ba APR nanjye mbabwira
mwitege aperi nshya, mwitege aperi nshya, aperi y'iyi sezo yarabeshwe nayo ubwayo ibeshya bayo yarabeshwe kubayiguriye abakinnyi mwarabeshwe ababaza babazaniye abakinnyi barabeshye ariko namwe ikipe mwabeshya abakunzi bayo ubwo rero abanyarwanda baravuga ngo gukora ikosa bundi si ikosa ikosa no gusubira mu ikosa abandi bakonya akavuga ngo uramutsunyereye aho wanyereye ejo nibindi wabo byumva urabyumva ubwo rero ikipe ya APR ikosa ryayibayeho yabuze abakinnyi ariko ubona ko batatanze umusaruro ku rwego rwiza bigendanye n'urwo bifuzaga